Sha, urankoreye, ugira ngo sumbyaye. Papa, cyane kwesha. Sha, urambyaye nuko. Cyiza nyine, ugende umwiyemereho. Umva, namubwiye ko ngiye mfite igare, ngo mfite n'amagare atanu ahetse ku muhanda, noneho ngo nzi kuririmba. Impamvu batanyemeye muri Tour du Rwanda ni uko babonye nshobora guca kuri ba Ndayisenga Valence na ba Ndayisaba bose, nkajya mbanyuraho. Ibyo nibyo wagiye umubera. None si ibyo ngibyo nari kumubeshya, ko ari wowe ndimo kunabibwira? None ugiye kumwemereza ku igare ryawe? Iri gare, ngewe ndamubwira ati: "Dore ngiri." Reka twize, uri inshuti. Noneho rero ube hafi ku buryo ninza kuza kuguhamagara, nge sigara unarimparikiye rireba hariya hepfo. Ndiguparikire, ngaho genda umubeshyabeshye, genda umubeshyabeshye. Rimparikire ku buryo riba rireba hariya hepfo ubundi. Genda umubeshyabeshye rwose. Hoya, wenda ndashaka ko rireba hariya mu muhanda neza. Ajya ari we. Reka turebe se ko nari ikibazo. Reka turebe. Wamfashije. Reka nyine turebe ko narishoboye, kandi nka witerura hano riragenda, witerura. Noneho rero sasa rari yageze. Yahise, oya, urariparika, ni iryanjye, ninjye urijeho. Noneho igare ryanjye ritangiye no kuntege. Ako kantu utongera kugashyiramo ntabwo ari sawa, katanagwa no mu matwi ye, dore ko nawumvisha azi kumva kubi anumvirana. Noneho rero sasa wowe ndagira ngo ube uri hariya hirya, sibyo? Noneho ngewe ngiye kumuhamagara. Mereza kuri ya phone nari nagutishije. Kiramuhamagara. Noneho muhamagare bubuza nyine bura bura efa bafata fe aho rero genda uba uri hariya. Ninjya kugenda ndakubwira. Umbwira, uze kumbwira wowe udushya. Ko mbona kiri kugenda, ongera ugaruke, ongera ugaruke, garuka, garuka. Bigenza. Fatiraho inyuma. Noneho gutya sindifashe. Uku nguku ndarifata, ngaho genda. Na sigara. Ninjya kugenda ndaguhamagara. Ahagaze ukuntu kugeza hano byambanye ikibazo. Allo? Komera cyane. Ubu ngubu ndi hano iwanyu nyine, banguka, nahageze, nahageze. Ariko sha mufite umuhanda mubi, yeyeyeyeye, urazamuka, uzi ko n'igare ryanze kuhanyura neza neza. Gira ubanguke nyine. Nta kibazo, sawa. Karame. Mbona yennye hano, byagenze bite? Oya, ntabwo nayennye. Urabona ya matabaro nakubwiraga? Ibyo wavugaga? Mfite matabaro zirenga umunani mu muhanda. Mana yanjye! Ni iyi ngiyi ubona. Nose ko utaranansuhuza? Ndabona rwose, kambanze nirebe. Oya, buretse gukoraho, urimo kunzunguza, nyamuneka. Fata pisi. None se ngo bimeze bite? Sha, ewa, ni sawa. Ariko umenye iyi matabaro nawe utazi kuyitwa, igihe nahereye mbona wahennye nkaho bakuzirikiye mu nzira koko. Nyizi kubi njyewe, matabaro ndayitwara. Ndabona rwose ari ryiza rwose pe, riranakomeye Ware- rwose. Kandi nyamuneka we, Usa urashaka neza. kunyica we. Ewana, oya, nta kintu byagutwara. Kandi Oya. urashaka kumbura. Oya, ntaho wajya pe, ntaho wajya rwose. Ibyo ni ibyo uri Nyine rero he. Ewana, sinzi, chéri, siko ngize amahirwe. Yahese kandi. Buriya nari mfite gahunda yo kujya mu mujyi, kandi rwose dore n'amasaha yamfashe rwose. Ubu mpaye n'akarito, ugahita ungeza hariya epfo ku Kinamba, nkahita mfata imodoka igahita ingeza mu mujyi. Apu. Ntiwaba ungiriye neza? Wihangayika, kuko naguze amagare 8 yose yanjye nawe yo kugira ajya dutwara. Yo gutembera. Nanone urumva wowe, kugira ngo nkugeze hano hepfo ari ibintu bigoye, no mu mujyi wambwira nkajya nkuzamura. Ndi pande. Buretse nyine, uba witonze, mbanze nkuhanagurira, ariko mbanze nanaparike neza. Wagiyeho. None se chéri, kucitse se? Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki? Mwamfashije, mufashe, mufashe, mwegure, twegure, twegure, mwegure.